Yego tubahaye ikaze nanone mu kiganiro Motari Time kuri ETV ni kiganiro cyanyu tubakorera tuzengura mu bice bitandukanye by'igihugu ntabwo turatangira kujya mu bindi bice by'isi niba mutwibanda cyane hano mu gihugu haturi ni Kimironko ahantu muzi nko mu izindiro gusa urabona ko umunsi umeze neza n'ukuri ikirere ntacyo tugishinja si umunsi turaganira kuri byinshi turareba cyane ahanini ku birebana n'abamotari bagendera ahantu hatemewe bigatera amakosa abagenzi barabivuga hiki abaturage bakoresha umuhanda n'amaguru bari mu bantu bagirwaho ibyago no kugira impanuka barabivuga ibyo tubiganireho muri iki kiganiro mu minota 30 dufite imbere hari abagenzi twaganiriye baratubwira bati abamotari rwose mu muhanda baradusuzugura ntabwo bubahiriza ibyapa n'amategeko yo mu muhanda muri zebra crossing aturuka hirya yahoreye ugasanga kutubahiriza ibirango kutubahiriza umuhanda ushobora no guteza impanuka oya ikibazo kiri ahantu hanini cyane ashobora ni impamvu nyinshi zikunze gutera ibyo bintu kuko abamotari hanini abeshi bajya mu muhanda banasinze bajya mu muhanda basinze ugasanga kuba yagendaga kubahirizaho amategeko n'amabwiriza mu muhanda biramugora kuri we yego nicyo gitumye abeshi bagenda niba bubahiriza amabwiriza n'amategeko bavuga ko badepasiriza ahantu bahatemewe bikaba bahura n'umunyamaguru cyangwa umunyegare bikaba byateza ikibazo cyane rwose ibyo ni ibintu bikunze kuba mu bantu kuba nayo inzira hashobora nko mu kwezi hashobora kubamo nk'impanuka zitarenze nako zitari munsi y'eshatu mu kwezi kumwe hari iz'abamotari ejo hari umumotari wakubitiye umuntu hano ruguru ahangaha hari umugongo w'umunyegare bavugaga yuko no kubaho biri mu mahirwe makeya urumva n'impanuka ari habaye hari n'indi yari yabaye ubushize urumva ko dukunze guhura n'izo mbogamizi nyine hari ikikwiriye gukorwa rero kugira ngo izo mpanuka nuko kubahiriza ibyangombwa impanuka zigabanyuke n'abubahiriza ibirango biyongere leta namwe na leta nazo zigomba kubigiramo uruhare mu gukumira ibyo bitera izo mpanuka n'ibindi nanditse bizana n'izindi kesi ku bamotari yego niba umumotari ashobora kugenda agatwara nta byangombwa afite akaba yagenda mu muhanda agakora yasinze cyangwa se yanyweye n'ibitabi buriya rumogi banywa n'ibindi byose ibyo ni ibiyobyabwenge bishobora kumujyana mu muhanda agakora ibidakwiye rwose icyo kintu nicyo ahubwo tugize n'amahirwe kuba mwuje wenda mwadukorera ubuvugizi abamotari bagenda nabi mu muhanda noneho bakitwaza twebwe yuko baba abanyamagare nta mategeko y'umuhanda tuba tuzi ugasanga arakubangamiye ugasanga niba akambuka mu buryo atabanje kureba kubera ko aba yumva ko wowe nta kintu uzi ku muhanda nibyo ngibyo rwose abamotari bagenda nabi rwose mwadukorera n'ubuvugizi rwose abamotari bagenda nabi cyane mu muhanda byateza impanuka byateza impanuka cyane par example nk'umuntu nyine urabona nturutse nka hariya kuraza mu manuka motari nk'uyu nguyu uca hano adepasa mu muhanda atabanje kureba agahita adepasa twahita duhura direkitomu byateza impanuka cyane ahubwo kuko mu kudepasa umuhanda kwabo ntabwo bajya bagira logike yo kubanza batekereze barebe ngo tugiye kwambuka gute umuntu uri hehe haruguru utari mbega na gushyira muri logike babanza gukora kandi barabikora cyane rwose no muri ambuti yaje ukabona araje ahise agahibona agahise yinjira mu bantu atabanje kureba atageze gute abamotari bagenda nabi mu muhanda cyane hanyuma mudusaba kuvuga ko byakorwa iki twebwe twasaba nk'inzego zishinzwe umutekano wo mu muhanda ko bakaza rwose bakaturibaka wenda bikaba byaba ari n'ibihano wenda bashyiraho birenze bikarishye wenda n'ibyo bashyiragaho kuko abamotari rwose si ukukubeshya abamotari si ngewe n'uwa mbere wivuze si uwa kabiri abamotari bagira amakosa menshi cyane inzego z'umutekano traffic yakaza umurego niba ari n'ibihano bakongera bakabyongera kuko baratubangamira cyane kuko rwose uziye igihe kuko iki kibazo maze iminsi ngifite batukaza ibihano cyangwa se mu kimwe bakajya ahantu bakabigisha bakajyanwa ahantu bakabigisha
kuko buri gihe iyo ndi mu muhanda ngiye mba numva iyo Imana inyoye amahoro mba numva rwose ikoze kuko buri gihe ngenda mpura nabo cyane abamotari bo nyine nk'ubu nk'igari utwara igare uko umuntu wese ufite inyaziga kirenze ku cyara gusuzuga bitewe n'uko mugendana mu muhanda ugasanga niba muri kugendana mu nzira ashobora kuba agiye kwinjiramo mu muhanda imodoka yaza akaba we yayubaha ikabanza gute igatambuka kantu bwinji ariko abona ari umunyonzi akagusuzuga na agahita kwinjira ugasanga arakugonze mukoze impanuka kubera ko abonye ko ari igare akarifeka nyine bitewe ko aba ari ku kinyaziga kirenze cyawe igare abanyamaguru ubwo nyine ikinyabiziga ubundi igisumbye ikindi umuhanda mbona bisuzugurana bitewe n'uko utwaye ku kinyaziga gisumbye cyawe cyangwa ugasanga wenda na muri mu muhanda mugendana araje wenda mu gihe cyo kudepansa ntiyiteka inyuma nta handi ufite uri bugenderamo akagukubita nk'uravu kwagwa muri borodire kubera ko ari kuri moto akaba yakwikomereza akaguteza umuntu ariko biturutse kuri we bitewe ko ari ku igare biraziteza kuko bibaho kenshi iyo byumva niba aje wenda ashatse kwanga aho yakwinjira mu muhanda atubashye ngo ubanze utambuka kandi ujye ugomba kwinjira mu muhanda wategeze ugahita naza akakwinjirana muragongana usanga nyine urahakomerekeye cyangwa wangayikiye kandi akazi kari ko kagutunze usanga uramugaye wenda ntubashe no kuba wakongera kugakora kandi ko kari kagutunze abamotari bakwiye kwitwara neza n'abashoferi ntabwo ari abamotari gusa n'umushoferi nawe nabo aba ari uko kuko nk'uwo nimugoroba hari uwangonze angonga bitewe n'iki arimo kundepasa ahura n'indi modoka imbere nk'aho noneho yakanze kuba imodoka arayihunga ayihunze ankubita urubavu ndenga umuhanda ariko ari bubiteto ugasanga rero nyine bagenda badusuzugura mu muhanda bitewe n'uko n'abagana uko dutwaye igare bakaba batwaye imodoka cyangwa bakaba batwaye moto bitewe n'uko gusumbya nyine ubushobozi ku kinyabiziga agenderaho ugasanga gukoresheje impanuka nta kosa urimo ubwo ariko babiteye yanze kukubaha nyine ngo mwubahane mu muhanda icyakorwa nyine byasaba kugira ngo bigishe nyine buri wese twubahane mu muhanda bamenye niba ari igare aryubahe ritambuke niba ari iyo nzira usabye ubwo hari igihe muhura mu nzara ukavuza ihoni ukavuza inzogera nk'aho yaretse ngo utambuke ahubwo agahita kwinjirana kandi amaze kwumva ko yavugije kwanga akunda agutange mu muhanda ugasanga yaza gukoresha kandi arahise waragera kwenda wewe ushatse uburyo yaraje kwandurwa muri borodire agakomeza bubahane twubahane mu muhanda nyine niba ari inzira abona ko agomba kugenzura utambuke akomeze mwese twese ubundi kuko dukora mu muhanda twese nitwara abamotari mu muhanda kuri njye mbona nta kibazo iteye kuko bamwe bagenda bakurikije amategeko ushobora kuza uri umugenzi bakagutwara mu buryo buhuye n'amategeko kandi n'ikindi yaba ibijyanye n'inzego barazikurikiza kuko baba bafite amakode kwishyura ntago bananiza ndetse n'abandi bafite amajire kandi ubona ko bambaye kasike ntawe ugitendeka no mu muhanda yego ni ibitekerezo bitandukanye biri mu mitwe y'abaturage barakubwira bati abamotari mu muhanda baradusuzugura badusanga ahantu hacu twemerewe n'amategeko bakaza bakadusanga bikaba byatera n'impanuka twaganiriye n'abaturage mu byiciro bitandukanye harimo abakoresha umuhanda mu buryo busanzwe harimo n'abanyonzi ndavuga abakoresha igare bavuga bati rwose hakwiriye ubundi buryo bwihariye bwatuma motari yumva ko umuhanda atari uwe yumva ko umuhanda atawuranguye se abamotari bo barabivugaho iki baraza kwemera bataruhanyije ko ari bo banyamakosa cyangwa nabo baraza kwirwanaho mvuga no gutanga ibitekerezo bihabanye n'ibyo ababashinja bavuze reka tuganire n'abamotari abanyamaguru rero iyo tubasobanura nyine bafite uburenganzira bwabo ubwo bahaye ntabwo ari ko bukoresha hari ukuntu acunga ugiye kugera muri zebura korosingi akayabura ko yasimbukira mu muhanda akimara kugera muri zebura korosingi hari n'uwo ari bukihagera ukamura kubitanya hanyuma wumva wamaze kuhagera nawe amaze gusimbukiramo ntabwo ukibashije gufata feri ubu ngubu hano ejo uyu nguyu umunyamaguru yambukiye ahatari zebura korosingi abaguye muri moto abanameneye moto ubu ndamuvuza bagira guti kuko bavuga ko nta munyamaguru ugira amakosa rero aba ari ngombwa umunyamakosa ariko abanyamaguru abaga nabo babashyira agahitaye kureba hano byaba byiza niho nabo bajya barushaho kugenda neza mu nzira nyabagendwa abandi twese ntabwo tubasuzuguye ntabwo tubasuzugura kimwe nk'uko natwe tuvuga ko imodoka zidusuzugura ntabwo tubasuzugura kandi ikinyabiziga gitoya nyine cyangwa se
Nagaribose makuru bigendera kuri zebra crossing nako mu nzira z'abanyamaguru ikiza cyansaba nuko abashinzwe kuduhana bajya babwira nabo abanyamaguru bakajya babigisha uburyo bagenda mu nzira rusange niba ari mu nzira muri zebra crossing akajya muri zebra crossing akaba yambukira ntaje kwambukira ataragenewe kandi bageze muri zebra crossing ari kwinda rivugira kuri telefone hirya gagura mugani hanyuma arumugeramo akajya gusuhuzanya na mugenzi we ahamugerayo akajya ngo yibagiye ikintu agasubira inyuma mbese nuko abanyamaguru nabo tubabona ariko tubyakira nyine gutyo nk'uko babemereye uburenganzira bwabo ni ukubana nabo uko biri ni ukubana nabo nk'uko nyine nta kundi murakoze cyane kwemera kuganira na TV 10 turi mu kiganiro Matare Time uratangira twibwira nge nitwa Ndizeye ya demo nshiye ku ruhande ndashe ku ntego abanyamaguru twaganiriye bavuga ko abamotari babagendera nabi mu muhanda bagahuriza ku ijambo rimwe bati murabasuzugura kubera ko ahanini mugendera ahantu hagenewe abanyamaguru hatagenewe moto bikaba byateza impanuka ariko ibyo ngibyo hariho ababikora n'abatabikora nk'uko nawe ushobora kugenda mu muhanda ukavuga uti reka nyiri uhariye ndashyikawe vuba ariko ntabwo tubasuzugura kuko hari amategeko atugenga mu muhanda iyo dukurikije amategeko rero wamubona ahagaze kuri zebra crossing iyo ahagaze ubona ko yenda kugenda nawe urahagarara akabanza agacaho ntabwo tubasuzugura ibyo ngibyo nuko umuntu wese yivugira ibye n'undi akivugira ibye hanyuma se abanyamaguru bo ubasesengura ute bo ni nta makemwa mu gukoresha umuhanda ntabwo ari bose harimo ababizi n'abatabizi ariko uko mbona habaho ubukangurambaga nko kuri radiyo nk'uko amakuru tuyumva nabo bakajya babyumva ko umuhanda ari amategeko nabo bagenga ikibazo kirimo gikomeye ni uko nta busobanuro buhari buhagije bwerekana ko n'umunyamaguru agomba kugira amategeko amugenga mu muhanda ntabwo bose babizi ababizi ni bake hari uturuka mu cyaro akaza atazi ibyo ari byo yabona n'imodoka irimo kuza akagenda noneho umenyere kugenda mu mujyi we ababizi ko iyo umuntu agiye kwambuka abanza agategereza imodoka igacaho nangwa se nawe akabanza agacaho nta kwambukiranya uko mbibona ni ubukangurambaga bwinshi nyine kuri radiyo bakabivuga uko abanyamaguru bagomba kugenda umumotari w'umumotari wese uri mu muhanda baza amategeko amugenga umunyamaguru we rero ntago ababizi urumva ko ari ukugira ngo babyumve ari amakuru babura gusa bakagenda neza mu muhanda kubahiriza ibintu by'ikinyabiziga umuntu wese wishaka ikinyabiziga yubahiriza amategeko y'umuhanda aho ikintu kitugoye twebwe i Kigali usanga bakurikiza amategeko umunyamaguru aba ageze muri zebra crossing feruje zikamuhagarika ariko inaha usanga umunyamaguru ageze muri zebra crossing akivugira kuri telefone akirata muri zebra crossing wamubwira mbese ko utari kwita akakubwira ati ngo ni uburenganzira bwanjye akirengagiza ko umuntu aba atwaye ikinyabiziga gishobora gucika fire cyangwa akagira iyindi pane akaba yamugonga ikintu mwadufasha rero mwatuvuganira bagashishikariza abanyamaguru bo mu ntara kujya bagera muri zebra crossing bakihuta impanuka za hato na hato zidateguwe kuko umunyamaguru niba ageze muri zebra crossing akagenda kuri telefone ayivugiramo cyambaye ekuteri wahagarara ugahagarara nk'iminota 20 agenda gake gake biba bitubongamiye ugasanga umunyamaguru araje ahise akwambukirana cyaba agiye kwambuka wowe ugahagarara agakomeza agahagarara mu murongo ndiyambuke ibyo bijya bitubongamira ntabwo byari byashyirwa mu bikorwa neza ubona abantu batagenda babyumva haba ku ruhande rw'abamotari haba no ku ruhande rw'abanyamaguru birasaba cyane kugira ngo ubukangurambaga bukomeze bubeho n'ubundi kugira ngo ibyo bintu byubahirize twatangiye kujya tubikurikiza ariko ntabwo ari sample gusa ntabwo biri bubahirizwa nk'100% kuko ari nk'igihe ubona nk'umunyamaguru atari yabisobanukirwa neza abamotari bo batwara ibinyabiziga cyane baba barabyize no mu magazeti ya leta biba bisaba ubukangurambaga cyane buhoro buhoro bigenda bijya mu bikorwa bijya mu bikorwa imyitwarire idahwitse abanyamaguru mubona mu muhanda ashobora no kubateza impanuka
bo urugero ushobora kuba wenda nk'umunyamaguru ari ku ruhande yabona waje uziko wenda hari igihe uzera ku kavuduko agahita yiteramo ubwo nawe mugahita muhubiranamo ugasanga ni ikibazo bishobora kuba byateza nk'impanuka babisaba kugira ngo abanyamaguru ne bajya kwambuka babanze babe barebe neza niba koko nta kinyabiziga cyaje mbese babe severe ku ibyo bintu usange babyubahiriza umunyamaguru yambuka muri zebra crossing yahagera bikaba ngombwa ko yumva ko nyine muri zebra arahagenda uko ashaka cyane nk'abanyeshuri ariko umunyeshuri agera muri zebra akakubona ko ahagaze agapfukama muri zebra crossing agafungurira sakongera karifunga akumva ko nyine aragukereza bikaba ngombwa ko bwa utakererwa ujya kuzenguruka gaca mu yindi vene kagenda n'abantu usanga n'abantu bakuru uretse n'abanyeshuri nk'abamama cyangwa abapapa n'abakobwa n'abasore cyane cyane mu muhanda hagagera mu murongo akambuka uko ashaka cyase n'aba atari no mu murongo akagera ahantu harambukira akitambukira gake gake yitonze itegeko rihana abafite ibinyabiziga ariko ntabwo rihana abanyamaguru hakorwa iki kugira ngo n'abanyamaguru bumve inshingano zabo numva ko abanyamaguru nabo babakangurira kujya bagera mu mirongo aho barambukira bakababwira bakambuka bihuse kugira ngo n'abandi bafite ibinyabiziga babashe gutambuka bihuse bakomeze urugendo nta kibazo hari bamwe mu banyamaguru bashira abamotari kubasuzugura no kubasanga mu bice bagenewe bemerewe n'amategeko icyo kintu urakivugaho iki kandi ngo ni ikintu kiteza impanuka rero abanyamaguru mu muhanda hari abanyamaguru batazi ukuntu umuhanda wambukwamo haba nibakurikiza inzira yabo y'abanyamaguru yagenwe akumva yuko mu muhanda ahantu hose ageze agomba guhita yambuka akumva yuko nagera mu muhanda ahantu hose imodoka irahagarara cyangwa moto igahagarara ikinyabiziga kigahagarara akambuka none ugasanga ahise yambukiranya wo kubera yuko waje ugutumye amaguru byanze bikunze arambukira mu nzira y'abanyamaguru yagenwe wakaza ahita yambukiranya ahataragenwe kuko ubuzi yuko byanze kunze atari bugemo atari bwambuke nuko nguko bigenda umunyamaguru asanga ukoresheje amakosa uramugonze ukaba mwagwa mukangirika umuhanda nuko bimeze mu mboni zanyu iyo myitwarire y'abanyamaguru ntabwo ihwitse ntabwo ihwitse gusa yabakeneye ubukangurambaga bwinshi ku maradiyo na polisi y'igihugu ikabakangurira kwambukira mu nzira y'abanyamaguru ahagenwe yagera ahantu hatari inzira y'abanyamaguru akavuga ati ahantu byanze kunze ntabwo ngomba kuhambukira kuko nago hagenwe ubu bukangurambaga burakenewe kuri radiyo kugira ngo abanyamaguru bamenye ukuntu bagomba kwambuka umuhanda n'imikoreshereze y'umuhanda natwe twagera ku nzira y'abanyamaguru abatwara ibinyabiziga bavuga bati aha ni mu nzira y'abanyamaguru ugahagarara ukanzukara ko nta munyamaguru hari wasanga ari ukamuha inzira akambuka ukabona gukomeza ahera abanyamaguru akenshi hari abantu baba batazi iby'umuhanda umuntu ugasanga avuye hirya iyo ngiyo mu byaro akazagera i Kigali akaza agahagarara gusa akamva yuko nagera mu muhanda arahagarara agahita yambuka imodoka ziri bwibwiriza zigahagarara imodoka ziri bwibwiriza zigahagarara akumva yuko ari uko bimeze kandi ntabwo ari ko bimeze noneho hari n'abantu badakurikirana radiyo ngo bumve uko imihanda ikoreshwa wakaza avuye hirya iyo ngiyo atazi ko bigenda agahita yambukiranya nuko bagomba bagonga iyo ngiyo ibyo rwose ni ukutubeshyira ntabwo tujya tujyayo se wajya kunyura mu nzira y'abanyamaguru uzi ko bari kukwandikira 150,000 ntabwo bishoboka ntabwo ari ukubasuzugura ahubwo mu muhanda hari ukuntu umugenzi aza atamenyeye umuhanda akoresha hari n'abatazi zebure kuko abagenzi baturuka mu ntara nyinshi zitandukanye ubwo rero ntabwo aba ari ukubasuzugura hari ukuntu ushobora kuza wahagarara kuri zebure wakubahiriza amategeko y'umuhanda noneho ukagira ngo umugenzi agiye kwambuka agahagarara kuri telefone noneho bikakubera ikibazo wajya guhaguruka ukabona nawe arahagurutse hagati aho rero ntabwo uba umusuzuguye ibintu ubona byakemuka kuje kugira ngo tubane neza muri uyu muhanda mwe n'abagenzi mbo hagati aho ngaho nubwo navuze ko hari abagenzi baturuka mu ntara bagatuma dushobora kurenga kuri ayo mategeko y'umuhanda cyangwa se bikagaragara ko tubasuzuguye ariko hari na bamwe bakora umwuga nk'uw'ikimotari nabo batandukanye nk'uko natwe dutandukanye mu muhanda mu gukora mu muhanda
hari ukuntu rero ushobora guhagarara wakubariza amategeko y'umuhanda ukabona mugenzi wawe araje aturutse inyuma ahise nawe amwinjirana ukabona ko koko yarakosheje hagataho rero hari ukuntu guhindura imyumvire kwigisha bihoraho ugahindura imyumvire y'abagenzi ndetse n'abakoresha umuhanda imyumvire ni ikenewe cyane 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 mu bagenzi imyumvire rwose na notion bafite ha urabona nka sonatibe haba feruje cyangwa se zanyemurambo haba feruje ku buryo umugenzi usobanutse cyangwa se usobanukiwe ugera kuri feruje agakanda noneho utwaye ikinyabiziga akabona ko hari umwe agiye kwambuka hahita hazamo umutuku weho ugahagarara ariko haruza akambuka watazi no gukoresha ya buto wagahita yambuka kandi wowe ufite priorite yo gukomeza ngira ngo nawe urabizi mu muhanda wowe ufite priorite yo kugenda ugakomeza ntabwo yakanze ya buto ubwo cyo gihe rero ubuzi ko atiteguye kwambuka none ugakomeza akumva ko umusuzuguye murakoze aya ubonde gusuzugurana mu muhanda ntabwo bikwiye gusa hari abamotari ntabwo tuvuze ko abamotari batagira amakosa ariko n'abagenzi bagira amakosa umuhanda ubundi hakabayeho korohana ariko umumotari hari abamotari nk'uko umugenzi wanjye yarabivuze bashobora kuza batazi amategeko y'umuhanda babona umugenzi bakamwinjirana ariko ntabwo ari bose hari ababyubahiriza gusa abagenzi nabo hari igihe bumva yuko bafite priorite muri zebra crossing bakambuka uko bumva babishatse ariko burya nta priorite mu muhanda umuntu wese akagombye kumenya yuko ubuzima ari ubuzima akabanza akareba niba umuntu yamaze kwinjira akaba ahagaze yamara kuvamo akabona kugenda ibyo rero abagenzi akenshi bakunda kwinjirana cyane ngo bafite uburenganzira ugasanga nabo bisha amategeko ahubwo sinzi nabo bakwiriye kuzaza bigishwa kenshi kugira ngo bamenye kubahiriza umuhanda akenshi ugeze muri feruje ujya kubona ukabona ari injiye akakwinjirana kandi feruje imwereka ko yamuhagaritse ariko akanga akinjira wewe aho rero niho hantu hagaragara amakosa niho bigaragarira murakoze ni zebra crossing ni imwe ariko n'abavuga ko hagiye mu nabasanga naho bari bagendera mu nzira zabo zisanzwe nko ku mapave cyangwa yanzire ku ruhande y'abanyamaguru inzira y'abanyamaguru ntabwo mbihakanye nabyo bikunze kubaho hari igihe abamotari nibyo twavuze dute mu motari utazi amategeko nawe uribaza kunyura mu ruhande ukasanganyuza mu nzira y'abanyamaguru ntabwo byemewe ubundi hari ababikora ariko ubundi ntabwo ari byo iriya nabyo abamotari akenshi nabo bakwiriye kwikosora rero akosa bakarereka kuzaza bagenda mu nzira z'abanyamaguru ikiganiro kiracyari motari tayimu turi kwana inzira ni muri Kimironko ni mu mujyi wa Kigali akarere ni aka Gasabo ukomeje uyu muhanda uzamuka wagira ahantu bita Ibumbogo turi kuganira n'abamotari ndetse n'abagenzi ibibazo byagaragajwe ni byinshi icyakora kuri icyo ngicyo cyo gukoresha umuhanda nabi abamotari ntibabyemeye ababyemeye bavuga ko ari amakosa abakorwa na bamwe muri bo ariko nanone bavuga ko abagenzi bo batari nta make mu buyobozi bw'abamotari bavuga ko hari amakosa agaragara yego mu muhanda ariko hari ikiri gukorwa mu kiganiro motari tarimo twaganire na Munyurangabo Emmanuel ni perezida wa koperative imwe mu makoperative ari mu mujyi wa Kigali ndetse na Mubirigi Jean Pierre ni umuyobozi ushinzwe abamotari mu kigo ngenzuramikorere RURA bavuga ko hari byinshi biri gukorwa kugira ngo imikorere y'ikimotari igende neza kandi mbonereho no gusaba abamotari bateze amatwi TV10 bumve ko kwirinda impanuka no kubahiriza amategeko y'umuhanda biri mu nyungu zabo cyane cyane mbere y'ikindi kuko burya iyo ukoze impanuka ngira ngo umuntu wa mbere ubihomberamo cyane uretse ababuze ubuzima ariko nawe umumotari ni imbogamizi mu iterambere ryawe ntabwo uba ugiteye imbere uhura n'amakosa yo mu muhanda ugahura n'amande
ugahura n'ibihano bitandukanye, wakorera makisida ukaba ugize ubumuga, ibyo byose bikakubuza intumbero yawe wari ufite. Ndasaba abamotari rero ko twakubahiriza amategeko y'umuhanda cya mbere, kandi icyo ngicyo cyo tuzanakigeraho kuko tuganira kenshi, duhura kenshi, kandi mu byo tuganiraho icya mbere ntabwo umumotari agomba kubasha kuba yakurira moto na perima afite, nta bwishingizi afite. Ikigeretse kuri ibyo ngibyo akamenya uburyo bwo gutwara mu muhanda na discipline ihagije. Ibyo rero bizadufasha gukorana n'abafasha bacu badufasilita mu buryo butandukanye, bizaba byiza. Kandi rwose mu by'ukuri hamwe n'ubuyobozi bwacu bwa leta hari icyerekezo cyiza ko mu myaka ibiri iri imbere cyangwa se umwaka umwe hazaba hatangiye kuboneka rezilita yabyo. Ikimotari ni umwuga mwiza igihe ukoranye discipline, ushobora kugutunga ugatunga n'umuryango, nta nubwo ari umuryango umwe, buriya moto itunze abantu benshi cyane. Igihe rero ushyizemo discipline kubahiriza amategeko nk'uko bisabwa, abo ni bo ugirira umumaro. Ariko iyo ujyanyemo indiscipline byanze bikunze, ingaruka kuri sosiyete nyarwanda, ingaruka kuri wowe ndetse n'umuryango wawe, izo zo ziraza. Kandi ntabwo ari mu kimotari gusa, ni mu kazi dukora ka buri munsi. Iyo ubuze discipline buri gihe birangira ntacyo wigejejeho, ahubwo ubaye umutwaro kuri sosiyete nyarwanda. So bakore neza, tubari hafi, ibibazo bakenera barabizi yuko nimero yanjye ihora iriho, ntawe nirengagiza, n'imiryango irafunguye. So baze dufatanye kubaka ikimotari cy'umwuga.